Asi amakuru ni meza umwaka mushya twese hamwe ubu ngubu uri mu biki muri no misi sha muri no misi mujye mu bintu byinshi kuko uri umwaka mushya ugomba gutangira n'ibintu bishyashya gusa gusa ubu ngubu hari projet nyinshi ndi gutegura ya harimo filme zo mu bindi bihugu filme zizakorerwa mu Rwanda ntibagiye no kubabwira filme itwa Online Games acha kuri Zach TV yego iyo filme izayivuga kukizi nyine online game n'ubuzima bwo hano hanze abantu bateka mitwe barimo ubuzima busanzwe urukundo abantu bakundana online kanyuma bikazarangira ukundi mwebwe gusa ushaka kuzayireba uzayisanga kuri Search TV niho filme nyarwanda zose ushaka kuzisanga zigezweho Asia umaze igihe watangiye gukina ryari natangiye mu 2012 mu mpera zabo urumva ni nka 2013 gutyo Natangiye kuri filme. Natangiye kuri filme yitwa Ibara ya Yanga ya izwi nka filme ya Yanga akoze nkurikizaho filme yanjye nakoze yitwa Ejo Heza nkomeza gutyo kugeza n'izisaha. Wahuye ute na Yanga kuko igihe yasobanuraga amafilime wahuye ute na Yanga? Hari groupe nabagamo yitwa BAU twakoraga ku show art yangaje gukastingamo abantu icyo gihe twakoze show twakinaga theatre live. Nibwo Yanga yaje abona wenda nshoboye sinzi ko yabitekereje abona njyanye na casting yashakaga niko kumfata gutyo mukina muri filime yego umaze gukina amafilime angahe kuva agatangira gukina ko nkubona mu mafilime menshi cyane ubu ngubu sinayabara ngo nyashobora ariko ni nka 30 gutyo arenga mu mafilime yose wakinnye filime n'ubwo bikugaruka mu mutwe ni iyi O filme zose zingaruka mu mutwe kuko uri umukinnyi ndibaza ko buri filme gusigira isomo buri filme irangiye hari ikintu kikwigisha nicyo na filme guha hari ikintu cyinshi kongera kuri ku buryo wari umeze rero ari filme najya nibagirwa itwa ntare ingore nduva ari nka filme ya gatanu cyangwa gatandatu nari nkinye icyo gihe ako kugeza izi saha nuko itarava mu mitwe y'abantu n'iki gihe baracyanyita Rosine Ari filime yindi wakinnye yitwa Gira Amata ukina ufite ubumuga bw'amaguru iri ya role wayishoboye ute kuko mbona yarakoze ku mitima y'abantu cyane njye ndabakomenta Gira Amata rero yari filime igoranye cyane cyane urumva nibwo nari ndi gutangira gukina filime ntabwo nari nimenyereye urumva kukubwira ngo ubu umukobwa ubana n'ubumuga biragora cyane kugira ngo nyine ubivive abantu baboneke ko ari nyabyo urumva byarangoye ariko mu by'ukuri byaranashimishije ni filime nakunze cyane kuko hari benshi nafashije hari benshi abana n'ubumuga nafashije n'iza duhura bakambwira wadukoreye ibintu byiza natwe tugira urukundo ariko ntabwo abantu babyumva ko natwe twakunda tukamera nk'uko ari umeze urumva rero ni filime n'isa nanjye ndacyumva nihaye ishema ya niko nabivuga muri filime nyinshi mbona nkunda kubona ukinana na Nick cyangwa se Siperance cyangwa se urabiti nta yingore ni ukubereje ni wowe wo bridge producer gukorana na bariya bakinnyi bandi bagenzi bawe cyangwa bigenda kuki ari bo mukunda gukinana oya ntabwo ari bo dukunda gukinana gusa n'abandi turakinana ahubwo hari ibintu bijyana hari ibintu bijyana nk'uko abantu benshi bazi ko mama wanjye ari mama Nick abantu benshi bazi ko tuvukana cyangwa ari umugabo wanjye abantu benshi bajya tubazana n'ejo tujya n'umugabo wawe si cyangwa muravukana nyine abantu ntabwo bajya babasha kubitandukanya uri umwactrice ariko utangiye no kujya muri production ibyo gutangira guproduce amafilime yawe byatangiye ryari urumva nakubwiye ngo nakinnye filime mbere nyuma yo kujya kwa Yanga nakinnye yanjye natangiye guproducinga ndi umwana icyo gihe nibwo nankirangiza muri seconde nibwo nakinnye filime yanjye yari filime ya kabiri nkinnyemo ni nayo nagaragaye imbere y'iya Yanga urumva rero natangiye numva mu bintu byo guproducinga numva nubwo mfite imana ariko mfite icyo nkeneye gukora hari ikintu nahindura kuri sinema nyarwanda niyo mpamvu numvise ko nshobora guproducinga ubu ngubu kugeza ubu ngubu maze gukora filime eshanu ariko yagiye hanze ni filime ebyiri zonyine izindi ziracyari muri projet zigiye gusohoka mu minsi mike ugiye gukora sinema ariko hari ikibazo cy'isoko rya imaze iminsi ritameze neza wowe urabivuga hehe isoko rero abantu nitwe turigira ryiza kubera ko utegereje ngo rizamera neza mwese mwakwicarira rero natwe muri sinema ni wicara ngo isoko rirapfuye ntukore nta kintu waba uri kubaka nka sinema nyarwanda ahubwo dukore cyane dukore ibintu byiza n'isoko rizagenda rize rigende neza rwose abantu babone bagurirwa ibintu byabo filime nyarwanda zikire hantu kure hashoboka ni kuba producer ariko se nko kuba abazireba cyangwa se audience muri rusange
yanyu aba producer mukora filime nyarwanda bo wababwira iki? Ah cyo nababwiye nyine no gutegereza kandi bakohereza abanyarwanda ibintu byiza. Uko abantu bakeneye karite bakeneye ikintu cyiza kujya nabo bakunda ibyacu uko nidukora kibi nawe ejo zatunenga nihagira hari ikintu cyinshi isoko cyane cyane njya mvuga kenshi ukabona umwana wese arabyutse kumva ashaka gukora filime arajya koze filime ntazi n'uburyo bayikoramo aragize ko filime mbi nuyirebye akaba ani bya ndi by'abanyarwanda ni bya bindi by'abanyarwanda nibihangana bagashira hamwe bagakora filime ifite ireme ndabizi ko ni soko nawe wa producer rwose bashonje bahishiwe. Nigeze kumva yuko watangiye isoko rya watangiye kwinjira mu isoko rya sinema yo muri Tanzania. Aracyo babwira abakunzi ba? Isoko rya Tanzania niko na nibyo ndi kuvuga kuko ushaka gukora no guteza sinema imbere wagura imipaka. Ubu nta barrier dufite. Sinema ubona yatunga umuntu. Iramunosi sinunze na kandi kazi nkora. Ntabwo filime gutunga ngo wagiye gukina gusara kwishyuye ahubwo ibikorwa opportunity ubona nizo zigutunga nawe kubuza ubwenge ugafunga ukugakora ntabwo wakwicara ngo nzajye ntegeze abankasinge zantegereza abazi banyinishe ibyo ntabwo byagutunga mu by'ukuri ariko wowe kuko uzi imbaraga ufite izina sinema yaguhaye ryagutunga ryatunga n'umuryango wawe ubashije kubikoresha ariko. Ibaza abafana yabatubwiye ko twakubaza harimo icyuko ufite umukunzi we icyo sinzi impamvu icyo kibazo cyo kigaruka buri gihe abantu sinzi harimo umuntu ushaka kunereta wenda nawamenye buri munsi icyo kibazo kijyana kigaruka ko mfite umukunzi cyangwa mfite nta mukunzi mfite. Nuwe mukinnyi muri sinema yo mu Rwanda wemera? Nemera nitegeka Gracian Seburikoko. Kubera icyo ari we wemera? No aranshimisha niwe mukinnyi mbona kina nkabona ari kuviva ibintu arimo. Je sinzi urumva sebe kuko twarakinanaga turakina n'ubu ngubu ariko niyo mureba turi kuri set biransetsa uburyo bari gukina uburyo ashira abandi bantu muri mudu niyo waba utari muri mudu ujyamo kubera sebe uri koko. Kibonke mwakinanye umukura ibyinyo muri sebe uri koko ni ibihe bintu bitatu wabwira abanyarwanda kuri Kibonke? Kibonke ni umuhungu arasetsa cyane ikindi arakora ni umuntu witanga cyane ubaha ibyo akora. Ikindi ndumva ari ibyo uri guseka? Oya nta kindi mvuze ikindi ubu yabaye umupapa ntabwo akiri umugabo wanjye ntabwo nzongera kumukura ibyinyo. Ego ariko se ubu uvuze iby'ubupapa nibaza wowe ni ryari? Njye ni vuba ntabwo mbizi ryari ariko ni vuba. Abantu bashyiramo amakote? Oya vuba nko mu mwaka uri imbere. Uvuze kuri ibyo ngibyo nibaza ubundi kuri wowe umusore wumva wakunda cyangwa se mwakundana n'umeze? Icya mbere ni umusore utinya Imana ukunda gusenga kandi wiyubaha uri smart mu mutwe. Yego smart mu mutwe ni umuhungu nyine ujijutse bize amashuri menshi. Oya je no kwatarise ariko ari ajijutse apana wa mugabo ushaka gutekereza ngo ukina filime ngo yagiye mu burara mu biki ukuri smart ni ibintu byinshi bitandukanye ni nk'ibyo nshaka kuvuga. Zakunda gusenga wowe ujya gusenga nka kangahe mu cyumweru? Buri munsi ndasenga. Ujya mu rusengero rya? Abagore ntabwo ari ngombwa ko tujya mu musigiti buri munsi ariko byibuze rimwe mu cyumweru njya mu ijuma. Wavuze kuri sinema ariko katugenda no mu buzima busanzwe ubundi Asia ni muntu ki? Wabwira gute umuntu utakuzi mugiye guhura bwanwa? Asia ni umuntu sometimes nyine ndahinduka rimwe mba ntuje ubundi nka sara nyine kwa kwishima ikindi niko ukaba umuryango w'abana ni benshi cyane ntabwo cyeze manje nkabara urumva ikindi nkaba nararangije kaminuza muri UTB mu bukerarugendo nta kindi uba ari ibyo umenya ibyo ngibyo kuri njyewe watumenya Asia ni muntu ki. Ni ikihe kintu gishobora gutuma Asia ukunda guseka cyane ariko ni ikihe kintu gishobora gutuma ukunja isura? Ntabwo mbizi hari abantu bambabaza iyo umuntu uko wabaje abagukoreye nk'iki cyatuma ubabara? Iyo mbeshye iyo umuntu ariko ashobora kumbeshya nkabimenya bishobora gutuma mbabara. Turangiza n'iki wabwira abakunzi ba n'icyo wabwira abakunzi ba sinema muri rusange? Abakunzi ba sinema icyo nabwira mukomeze muduteze imbere mudushyigikire ni mwimbwe dukorera kubera ko byose mudahari ntabwo twakora
mudushyigikire nta kundi kugura filme zacu kujya ku macano atandukanye nk'izacu TV zacu TV ni channel yazi abanyarwanda nababwira ko n'abatari abanyarwanda mwese mushaka kureba nababwira ngo kureba kuri iyo channel cyangwa kuba wareba filme yarwa cyangwa kwagura CD zacu no kuguteteza imbere no kudushyigikira kuko twese mudahari nago twakora nababwira abakunzi nyarwanda kandi mushonje muhishiwe tujye kwakora ibintu byiza abandi mwinubaga ngo dutinda kubaheza filme je me rends ku ma comment ya banyarwanda cyaba abantu batandukanye ngo filme zanyu ziratinda cyangwa mukora ibintu na karite ubu ngubu noneho ndabwiye ngo mushonje muhishiwe uyu mwaka nibishashya murakoze cyane twatangiye gushyiraho filme kuri zacutv.com abantu benshi bazira kuri YouTube batangira kwiramata rimwe na rimwe yuko bagiye kwishyura ariko wowe utekereza iki nk'umu producer akaba n'umukinnyi wa filme kuba umunyarwanda ya reba filme kuri website yishyuye nk'uko bishyura izindi zo mu mahanga ibira bintu byaje byo kuba wakwishyura ahubwo ni byiza cyane hari abantu benshi cyane kudutera inkunga ibyo bintu byaje kuba twakwishyurwa online n'amahirwe urwanda rumaze gutera imbere nicyo kigaragaza ko rwateye imbere kwa umuntu ashobora kwishyura online aho uri hose mu Rwanda cyangwa no ku isi yose ukabushaho gukora filme y'umunyarwanda ushaka ukatanga amafaranga make cyane kandi ayo mafaranga utanze menya kuri kubaka sinema nyarwanda uri gufasha se ngiye ukizamuka ngira icyo nigezaho nanjye mbe nk'abandi bose uri gufasha aba producer natwe turi gushoramo amafaranga ndibaza ko tabyinubira cyangwa ngo yiramanta ahubwo bakomeza gatanga amafaranga murakoze murakoze cyane namwe.